Wampaye ibiceri byanjye mu mani, ntabwo ndabona. Ideni! Ndakina. Ejo kuwa kabiri basi, kuwa kabiri basi. Kumbwira ngo uzahita uyampereza. Byarangoye burya, ntabwo barademba ni ukuri. Amezi Ihangane, 2 ni ukuri, ashize umbwira ngo ndakwinginze. Mu isi nk'iyi ibuzemo inoni zikavuzwa kugeza bwije, inkono zigashya n'imitima ibyimbye, imibiri ihiye, inkoko zikabika umutsima uhiye, mu isi bose ari inoti, ikoti ryiwe ari ikofi, ikofi nziza, iyo uvuze mu ideni warikwepute ideni. Nyamara Ideni. ushaka wanyishyura. Idini muri mwe. Ukeneye nifite. Mu isi ntaryo ugende nta nkuhage, keretse utanze ibya Sezari. Nta mamwana ntacyo ubitse, nawe uw'ejo wamuha. Mu isi nta ndabyumva, nta cupa, nta ndabyanze yaguze, na nyuma yaho uzaguza. Hamwe umubyeyi udakiza ateka mu bukwe bwake kana kwera, ideni warikwiye puti ideni, idini muri Nyishyura sha. Ideni udunda rivamo irindi rondi, iteka ugata umutwe uhonda hose n'ibikuta, utangatanga akanyishyu, ukarora ibyo ukora bitamubyara wowe ukibyara buri sezo bose, kandi ari papa naje ngirira bwangu bwanakeye. Bluetooth yashize nk'ejo na Facebook ndagura indi. Idini ryaryo warisanga rikagusura ntusebe cyane iyo ejo uziyeza. Ideni warishinja iki? Muri iyi mpideni abenshi muri twe bize rivuza impundu, mwita induru, ndira nkagenda nanyinya. Nabitekereza ndi kwiga kwirya wapi, nkirya kara ntarya akantu iyo mu kigare, ntwara iryanjye rya papa rimwe yanguriye mu ideni, nta kidini nsengamo. Maze uko niga nkagira intego kugeza ntashye ndi imbere, nayasoza nkazavamo undi. Deni warinenga iki? Ni gute utumva imbaraga zaryo ari ryo ritunga intiti butare ubutitsa, zikarishima ryaba ryaje zikaririmba, ryanatinda zikaboroga ziti: "Mubyere kuri akantu kontere yongere isekemo." Maze Manuel mbone bucya na Sherinwera abohe bushya, ngire n'akantu ngenera mawe. Dore ikibina cyageze, ntawunenga ideni ute? Ideni uzi ko wicarana umushinga ukaba umwika bine nta gishoro, umwana urizi yayijora ijoro rikijimye akagana jerijeri rihunze inkoko ijosi akarihunza ijanja, jera nawe akamumenera inyanja, Imana nayo ikamuha ikiganza, bwacyo ukabona aguze ikibanza bibiri bine n'ikindi Nyanza, wowe kiri aho uri inzanga. Ideni uryita inzahare, inzaza muryita barifata, utazi abandi uko barigenza. Ideni warishinja iki? Ninde utazi imbaraga zaryo imbaga ritariho twaburara kenshi turya rivuze ngo yego cyane, iyo agashahara ari nk'ejo, minerva yari yayagaye, amakaye wapi nta karamu, nyiribyondo ahonda urugi nzanira yanjye, cyangwa utaha umuriro ntawo nta buji. Maze bujenuka mu bipa ati: "Bite man?" Kubipa bwije uti: "Nguriza man za 5, dore agashahara kanjye n'ejo nuko." Ubwo ugashyira uweje. Ideni warinenga iki? Ideni ko risunika iminsi, ideni ko risibya nyamunsi, rifura ko ridasubiza hasi ryacu, ko turibyaza inoti abacu ko ridahari batarya. Ideni ubwo murihora iki? Aho riba icyago sindirya ngo bwangu ryikize, hari ubwo rinkura mu twavunaga gusa, bwacya rikandya rikananaga. Ideni abura uko ndigenza nkibura impamvu ndirwanya, rirampemuza, nabuze uko ndicika rirakanyagwa. Ideni, imbaraga z'ideni. Gusa hari icyo ndibaza nanjye: ni kuki ideni ungana useka, nkirira nkwenda asusurutse, nyishyura de yashyika? Kuki udakunda nibuka nyiraryo yaza nkiruka, yasubira nkitatsa, hakaba n'uwo natuka undi? Se nk'ibyo mbibaza ideni cyangwa n'inda yanjye? Oya, nimunyumva uko ndirata, mutanabyita ko njye nditaka, hataba umuzi rirya bagataka, mutabatekerera amatiku n'akamagambo, nimba mbabwira bagata umutima bagaturwa. Ideni naritaka nte? Imbaraga zaryo zagusuye urimo usuhererwa nta mbeho, gusubiza iwaryo byakugoye, urimo ususumira bibuze ayo ucira mu mayira abiri, ndihe mburare ndeke ntiyige ndirye dupanga. Ideni warikorana iki? Ideni ko ritubye ibitaramira inyagwa, ko ritubye n'umukamyi ujya undi, ko muhura ugasutama abacu, ko ribashyira imurarami ry'ubu, ko rirwaza umuzaza amabari, ubwo murashaka iki? Ideni ko riraza butunda idage, ko udahaza anatumba kubera igitima kibi rimuteye, iridanje ko ritatuma utunga iribande, ko ritaguha ituze itungo ribi ryatuma ufunga itaba ari naryo ryatuma ucyura. Ideni ubwo murikeza mute? N'ubushita ritera ubusita, umutima ugatera ucika umutsima, mukawurya mwitsa imitima, ubuzima bugashira mwumva niri shenzi gusa urimenya utinze utakigarutse, ubona amayira akinze, ndetse ubwo nimero igahora ifunze. Ideni ubwo muzi ayo rigira abantu? Rero isi shenge ntisakaye, ninabisaye ibyo si urwumwe, ibisogota bisi byo ni rusange, itaragukaranga uyitege si yasa. Umugabo mbwa burya niwe useka imbohe, kandi abantu ni magirirane, ejo ni njyewe, ejo ni wowe. Woroshye rero amazina asebanya bihemu nawe ryakubera. Icyo cyo nicyo. Wewe wangurije rwose narashimye, Imana izaguha imigisha myinshi. Shimye ko rwose utantaranze nk'abari hanze aha tujya twumva ndimo narwana nshimikiriye rwose, n'ejo nkaguha ibyawe, kandi ntugire ngo urasoje, oya, ndacyagukeneye rwose. Ideni rero ntiridushwanye, ni ukuri rwose ntiriduteranye. Wandwanyeho urimpa bya kimuntu, n'ubu rero gira ubumuntu, undekere agaciro nkwiye nk'umuntu, unyubahe nkubahe kugeza nkwishyuye. Niyahuye bangaye nawe ntiwabyina, kandi unabyinyerega ntiwabirya. Kandi nawe wafashe ideni, ishyura deyi n'uyu munsi, ishyura kandi ntunagorane, utavaho rwose uteza n'ingorane. Twakugurije ushoboye byanze, none ko natwe byenda ubukwanga. Inzira y'ideni dini yacu, izina bihemu ntirikarigeremo. Ko mutugora mukadutera kwicuza, ko mutuma tubishisha, ejo mugowe mubuze ikindi, rindi mwarikurahe? Ishyura ideni, usabe n'irindi nibariguha urigere bikwiye, kandi usabe iryo uzishyura. Shenge utari ryo usiba inzira ejo ariyo wari kuzanyura. Girira kandi abandi nk'uko, dore uko turiho ku isi nuko ningira nkugire nta kundi. Imbaraga z'ideni ziba izo kubaka. Ira Badena, inganzo y'urudasanzwe. Aho riba Imana sinirya ngo nimare nibure, kuko nubwo mba ndwana ngo sindirye gusa, rima gukesha ijoro kabiri. Ideni nkabura icyo ndishinja, nkizira impamvu ndishima, rindenze ibihe, nabuze uko ndigenza, rirakarama. Ideni, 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 imbaraga z'ideni, ideni. N'iki gisigo nagikoze mu ideni.